reka ngushimire wafashe umwanya wawe muri iki gitondo ugakurikira Isango Star TV. Nizera ko ukomeje kuryoherwa ni ikiganiro cyatubanjirije biravugwa n'indirimbo zitandukanye bakomeje kubagezaho kugira ngo igitondo cyanyu gikomeze kugenda neza, mutangire neza icyumweru, dore ko burya iyo watangiye icyumweru umeze neza umuti wa mbere umeze neza, icyumweru cyose kirangiza ari amahoro umeze neza. Natwe turagarutse turaje mu kiganiro cyacu cya True Service tuguha ikaze kuri uyu wa mbere. Ariko muri iki kiganiro n'abandi nyine bari kumwe n'umugenzi wanjye Fi, nagira ngo mbanze muhe ikaze muri kino kiganiro abone kwakira n'abandi. Fi, waramutse gute? Mwaramutse neza Eugene. Umeze neza? Umeze neza cyane, ndashima Imana. Nkuko dukunda kunyura tubabwira yuko buriya iyo utangiye akazi neza wishimye ureba yuko abyutse amahoro ugomba gushimira Imana. Ni nayo mpamvu rero mwebwe mwese mudukurikiye tubahaye ikaze kandi tubabwira tuti mukurike muri weekend nyamuneka. Ndabizi ko weekend abenshi cyane baba bara celebratinze mu birori. Ugasanga mu by'ukuri yabaye ndende kuri benshi, ndetse ugasanga umunsi wa mbere abenshi na benshi birabagoye, cyangwa se ugasanga nibatangiye igihe akatangiye kugiye. Ugasanga rero mu by'ukuri ni kimwe dukunda kugenda tubibabwira muri iki kiganiro cyacu The True Service. Twabwira tuti nubwo twakwishima ariko tujye tugerageza umunsi wo ku cyumweru twicare dutekereze akazi k'icyumweru tugomba gutangiriraho. Yafi, ubivuze neza, hari unyibutsa umuntu, hari umujene kera twari inshuti niko yaje kugira akajya hanze, yaramubwiraga ati y'iminsi yanjye nshobora gusohoka ni kuwa gatanu no kuwa gatandatu. Ati ku cyumweru wamagona kwatereka reka ku cyumweru mbagomba kuryama kare nkaryama ndi muri mood y'akazi. Karyama ndi muri mood y'akazi uvuga ati ejo ni kuwa mbere ndabyukira mu kazi, ese ndagatunganya gute? Kandi ukize no muri logique nibyo, kuko waraye uryamye utinze ku cyumweru mu gitondo kwa mbere ubyukererewe, kandi buryo ukererewe umunsi wa mbere burya bigukura icyumweru cya kizakiwe bazere icyumweru cyawe gitangiye ukererewe. Iyo koko kubereye ko buriya dukunda kubivuga cyane, umunsi wo ku cyumweru tuba tugomba kwicara ugasanga wenda ubonye inshuti y'abavandimwe ariko ukamenya ngo wenda ndaryama kare ugomba kuba uri muri mood y'uburiri. Mu by'ukuri Eugene, wenda dutangira kino kiganiro reka tubabwire tuti muri iki cyumweru cyangwa se mu cyumweru gishize inkuru zimo zicicikana n'umupira w'amaguru cyangwa se muri siporo muri rusange, y'abatirdi Rwanda, umunyarwanda yaduhesheje ishema ku munsi w'ejo, turamushimiye ku butwari bwiwe, ku butwari bwe turamushimiye mugisha Samuel. N'abenshi reka bihangane, reka nihanganisha abantu bafanaga Rayon, ndabizi neza ni benshi cyane muri uyu munsi cyangwa se guhera ejo kugeza uyu munsi bari mu gahinda, ariko mwihangane. Ubu ngubu bavugaga bati mukura karaga kipe, kugeza ubu ngubu none yabaye ikipe. Ndibaza Yafi, bivuze neza, mukuru yadutsinze nibyo kandi yishimiye natwe kandi twabyakiriye. Niko bimera ariko bimera twihangane. Wasangaga kuri ma status y'abana atandukanye ugasanga Rayon ariko kugeza ubu ngubu nabuze n'ahantu positive. Okay, nise ariko ko abantu muri bice byose bitandukanye bakoye bameze neza, hari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba n'indani mu byo Kigali n'intara gatandatu ari bo ba diaspora. Dukurikira aho wandika wa3.akadomo ukabasha kudukurikira imbona nkubonde live kuri internet aho bibere mu gihugu bitandukanye, cyangwa uri no kugenda mu modoka ugiye ku kazi udukurikira kuri televiziyo. Urakoze cyane Eugene. Reka rero tubahe ikaze muri ikiganiro cyacu. Ikiganiro nta kindi ni icy'imitangire myiza ya serivisi, aho dukunda kugenda tubabwira tuti ni ikiganiro kigenda kigafata kuri wa wundi wigenga, ibigo bya leta ndetse na wa muntu wikorera ku giti cye. Kino ni ikiganiro dukunda cyane kugenda turebera hamwe ese imitangire ya serivisi kugeza ubu ngubu igeze hehe. Uyu munsi rero tukaba tugiye gutangirana nacyo, ariko mbere yuko dutangira ikiganiro nyirizina reka tubanze twamamariza abadutumye tugaruke mu kanya. Yes, tubanze dutumikire abadutumye tugaruke mu kanya, ko tunibutsa abantu bose niba muntu uri kujya muri Expo, dore ko ariyo Expo twagize izamara igihe kinini, wivamo utanyuze kwa Nyirangarama Sina Gerard entreprise urwibutso, wihanyure wibonere kuri product cyashya kuri uyu mwaka yazanye muri iyi Expo 2018 ariyo yitwa Akoni mayonnaise nyarwanda, yita ngo ni made in Rwanda. Fatisco mayonnaise, yes, Fatisco mayonnaise arizo mu mahanga, ariko kuri ubu ngubu Sina Gerard n'u Rwanda rwacu ubu ngubu rwamaze gukora mayonnaise. Mu mwaka washize yazanye ketchup, ubu ngubu yazanye mayonnaise. Kugira ngo rero mugende mwonje kuri mayonnaise, uragura ifiriti bagushyira mayonnaise ku buntu ukumviriza kwimeza, hano ubwihenzira mayonnaise ugura amafaranga 5. Nagiheze kuko reka mbabwire abanyeshuri mwese muri aho ngaho mu rugo, reka mbabwire ngo mubwire ba daddy n'abamami, mubabwire mutari ku mami ku Isango Star. Twumvishe mu by'ukuri batubwiye ko hari mayonnaise made in Rwanda, ese yabimeze gute? So mudufashe tugere ubundi turebe ako twumva uko imeze, twumve ni n'uburyo bajyane ku ishuri riga bagera ku ishuri ko ndetse bazasubira
kuwa mbere bazajya ku mashuri wayipakira ukagenda ku ishuri nta kibazo biremewe. Urakoze cyane, reka tukubwiye tuti wowe urimo kwitegura ibiro bitandukanye, urimo kwibaza aho wakuri kanzu, dore ko tuzi yuko muri iyi minsi amakwe ndetse n'amapatiz atandukanye birimo biragenda bica ibintu. Reka nkubwire rero ngo nahandi nakurangira kuba wabona ikanzu nziza we mukobwa, umusore wowe wakwambara costume wahanya rwose, wanyura hano hatandukanye bakagenda bakwibazaho, nahandi nakurangira uretse kuba wagana muri Brady Image. Brady Image akaba ari inyubako iherereye hano mu isoko rya Nyarugenge ku muryango wa 64 ku igorofa ya kabiri. Ubundi injiramo bakwakire neza mu buryo butandukanye, dore ko bakwakirana ukuje cyangwa se ibiciro byose bakani bakakwakirana yombi ku igiciro cyose ufite amafaranga menshi ufite make. Ngira ngo ni kubona ukuntu nambaye niho. Urakoze cyane, reka dusabe ku buhanga bw'ibyuma abadutubikire mu buryo bucurangitse, ubundi tugaruke twinjira mu kiganiro cyacu nyirizina. MTN internet irekure iguha ibirenzeho cyane kuri buri bando uguze. Kanda akanyenyeri 345 akanyenyeri 1 urwego maze ukoresha inyongera yawe ku murongo wa mbere w'itumanaho mu Rwanda. Everywhere you go, MTN. Nyirangarama yemwe kaba karusho kaba gashya kaba kabanga byose ni Nyirangarama. Yaba makwe, iminsi mikuru cyangwa se wakira abashyitsi, ntutangwe kuri Nyirangarama. Akanoza ngendo kuri ibyo byose n'urwibutso w'inshuti kazakuzirikana ubuziraherezo. Byose bikomoka kuri za mbuto z'umwimerere, akabanga gakomoka kuri rwa rusenda piripiri, ndetse n'akarusho inzoga y'umwimerere iva mu bitoki, kandi byose bifite uburyohe bwuzuye intungamubiri. Nyirangarama reka tukuburyo ukuri n'abandi baze kukureba. Niko wamenye ibya Penda Africa Smart Service. Nushaka wongereho for international education and medical care traveling. Nawe utarabimenya ubaye ukeneye kwiga muri kaminuza cyangwa kwivuza kuri rwego mpuzamahanga ku isi, twabazaniye uburyo bworoshye bwo kwiga hanze, kwivuza n'ibindi byinshi ku bashaka amaviza yo kujya mu mahanga. Si ibyo gusa kandi kuko dufasha abanyeshuri guhitamo neza ibyo bakwiye kwiga hakurikijwe ibyo wize cyangwa se n'uwo wifuza kuba we. Tugufasha kubona itike y'indege yihuse, tukaba twanayihinduza mu gihe indege gusize. Tunaguhugura mu bijyanye no kwamamaza, aribyo bizwi nka marketing trainings mu ndimi z'amahanga, no kwihangira imirimo. Ku bindi bisobanuro nyarukiraho dukorera Kimironko hejuru ya KCB Bank mu nyubako ya Promise House etage ya 2 mu muryango wa 4. Wanaduhamagara kuri 0789 68 67 cyangwa se kuri 0722 68 67 wanakoresha urubuga rwa WhatsApp ukatwandikira kuri 0788 83 Murakaza neza muri Sanga muri Penda Africa Smart Services for International Education and Medical Care Traveling. Waba warigeze kugira inzozi zo kwambara ukaberwa ngo buri wese akubaza aho uhahira? Gana Bride Image maze ikwambike ukabya inzozi zawe. Barakwambika ukubona wese akakubwira ngo wambaye neza. Wow! Waba ufite ubukwe, uri umukobwa se urashaka ikanzu nziza, ibi byose nta handi wabisanga uretse muri Bride Image. Bride Image ni iduka ryambika abageni, rikorera mu nyubako y'isoko rya Nyarugenge, ni muri etage ya 2 umuryango wa 64. Tugufitiye amakote meza, amakanzu y'abageni, ikindi kandi
iwacu umukiriya ni umwami. Ukeneye ibindi bisobanuro waduhamagara kuri nimero 0788 41 25 04. Bride Image, kukwambika ukaberwa niyo ntego yacu. Wow. mbonye igihugu cyacu yego Rwanda we aho kigeze ubu mu iterambere shima abakozi bose abakora mu biro abahinzi aborozi banyabukorikori murakora no murava twibane mu bukene dukemura ibibazo kuko kimuhana akazi polise nibura umuhinzi urahinga n'umurava we
Okay, turagushimiye ukomeje gukurikira Isango Star TV muri iki gitondo muri iki kiganiro The True Service. Ngira ngo muri kubona insanganyamatsiko turi buganireho igira iti turareba hamwe imitangire ya service mu kigo gishinzwe iby'isuku no gusukura amazi aricyo kitwa WASAC. Turi kumwe n'abatumirwa guturukamo tujyogana kuri service batanga, namwe muraza kwibarizaho byinshi cyangwa ntangire mbaha ikaze muri studio zacu za hano ku Isango Star TV. Mpereye iburyo bwanjye akaba ari James Mwijuke, akaba ari umuyobozi ushinzwe iby'ubucuruzi na service muri WASAC. Twakurikizaho hirya yiwe ubwo ni iburyo bwanjye n'iburyo bwa James akaba ari Desire Kayiru. Desire Kayiru akaba ari ushinzwe iby'inyemezabuguzi mu kigo cya ubwo biragendana nyine, ubwo ni iby'ubucuruzi na service biba ko biragendana. Ya urakoze cyane Eugene kutwakirira abatumirwa bacu, tubabwira tuti tubahaye ikaze muri kiganiro cyacu. Reka wenda tubwire mwebwe mudukurikiye ko turi busabe ku buhanga bw'ibyuma bakatuzamira umurongo wa telefoni mu gihe turimo kuganira kugira ngo namwe mudukurikiye mwebwe mwese mugene mwibariza ibibazo bitandukanye muri iki kigo turi kumwe nacyo. Ikigo nta kindi tukaba tugiye kuganira ku mitangire ya service muri iki kigo cy'isukura cyangwa se WASAC, aho turi bugende turebera hamwe yaba imitangire yabo ko ihagaze, ese kugeza ubu ngubu bageze hehe, bumva yuko abanyarwanda abanyarwanda bose biyumvamo kino kigo. Ibi byose nibyo turi bugende tugarukaho. Mu by'ukuri tukiri aho ngaho, reka dutangirane n'ushinzwe kamasho cyangwa se ubucuruzi. Ariko wenda hamuntu wenda ashobora kumva ko hari abantu bajya bumva wenda abaturage cyangwa n'abandi bantu wenda binjije cyo gusanga hari ibintu yumva akumva ntabwo umva icyo cyatse gusubira. Niyo bishatse kuvuga ati ikigo gishinzwe amazi n'isukura, ibyo bintu bishatse gusobanura iki wenda mu Kinyarwanda kimbitse amazi n'isukura? Murakoze Eugene, murakoze ku bwa Isango Star. Mwaduhaye uyu mwanya wo kugira ngo tuganire namwe tubagezeho uburyo WASAC itanga serivisi mu bagenerwabikorwa aribo Banyarwanda ndetse n'abandi baturarwanda. Nk'uko mwarimu bitubajije, kandi WASAC ni ikigo cyashyizweho na leta, kikaba gifite inshingano zo gukwirakwiza amazi meza ku Banyarwanda ndetse n'isukura mu Banyarwanda. Kikaba gikorera hano mu mujyi wa Kigali hariya kuri Simba. Kikaba gifite amashami 20 akorera mu gihugu hose. Kikaba mu mujyi wa Kigali dufite amashami 6, hari ishami rya Gikondo, hari ishami rya Remera, hari ishami rya Kacyiru, hari ishami rya Nyamirambo, hari irya Nyarugenge, noneho tukagira n'andi mashami mu gihugu hose. Hari ishami riri Karongi, hari ishami riri Musanze, hari ishami riri Gicumbi, hari ishami riri Ruhango, hari ishami riri Muhanga, hari ishami riri Nyanza, hari ishami riri Nyamagabe, hakaba ishami riri mu Bugesera, hakaba ishami riri Rwamagana, hari ishami riri Ngoma na Nyagatare. Ayo mashami yose rero akaba ashinzwe uburyo, murumva uburyo yagiye ashyirwaho mu buryo bw'uko yegera abaturage kugira ngo za nshingano za WASAC zishobore kugerwaho, twegereza abaturage amazi meza tunabafasha mu by'isuku n'isukura. Ubwo biranasobanutse. Birasobanutse nk'abadukurikiye mu by'ukuri bumvishe yuko ari ikigo mu by'ukuri gifite amashami yose ari mu turere t'u Rwanda. Mu by'ukuri wenda tukiri aho ngaho, Director of Commercial cyangwa se ushinzwe ubucuruzi mu buryo bwimbitse, James, turashaka mu by'ukuri utubwire se imitangire muri rusange, aho ireme rya service inoze igeze inozwa mu kigo WASAC kugeza ubu ngubu bigeze hehe, ihagaze gute? Murakoze cyane kuri icyo kibazo. Ibijyanye na serivisi, iyo ni gahunda ya leta, kimwe na WASAC nayo ni ikigo gikorera muri gahunda ya leta kitanyuranya nayo. Kubw'ireme rya serivisi hari gahunda nyinshi, hari ingamba zihari, hari imirongo ngenderwaho y'uburyo tugomba gutanga serivisi. Nabaha nk'urugero, wenda iyo tuvuga kugira ngo abaturage bose cyangwa se abafata
abafatabuguzi bacu abakiriya bacu hari uburyo bwa mbere ni uburyo bashobora kubona serivisi zacu zishingira ku duhera ku buryo bwo kuza gufata ushaka ifatabuguzi nk'urugero iyo niyo serivisi ya mbere ufata ifatabuguzi hari inyandiko zihari zigaragaza icyo usabwa nk'umufatabuguzi iyo uje bwa mbere hari inyandiko zihari zigaragaza iyo umaze guhabwa iryo fatabuguzi umaze kuba umukiriya wa WASAC ibyo ugomba gukora hari amasezerano dusinyana kugira ngo inshingano za WASAC zigaragare neza ndetse n'iz'umuturage zigaragare kugira ngo ntituzagire aho twitana ba mwana buri muntu amenye uruhare rwe amenye aho bitagenze neza amenye uko bikosora ikindi mu buryo bwo kwegereza no kunoza serivisi muri iki gihe cya koranabuhanga dufite imbuga nkoranyambaga dukoresha za Twitter za Facebook hari imirongo itishyurwa 35 hari undi murongo 0788811127 iyo yose ni imirongo yifashishwa n'abafatabuguzi bacu igihe hagize ikibazo kugira ngo ashobore kuba yasobanuza ndetse n'ayo mabranch nk'uko nayababwiye yose telefone z'abo bayobozi bose ziri kuri website yacu cyangwa se ku rubuga rwa WASAC ku buryo umukozi waba atamuhaye serivisi neza afite aho ashobora kuba yazamura ikibazo cye ndetse n'iyo gahunda hakabaho niyo bivuye kuri izo nzego za branch nabyo bishobora kudatungana neza hariho uburyo agomba guhamagara dufite call center iba yakira ibibazo byose ikora amasaha 28 iminsi 7 kuri 7 ku buryo hari ubufata bya bibazo byose ababajije abafite ikibazo akagenda byoriyanta aho bigomba kujya mu mabranchi bakamuha ibisubizo ariko utanogewe n'igisubizo nanone akabizana ku rwego rwa head office ibirebana n'akamasho bikaza mu by'ubucuruzi abakeneye ibindi bisubizo nabyo bikoriyantwa cyangwa se bigashyirwa bakabayobora aho bagomba kubisubiza ikindi muri service nkuko mwabyumvise dutanga amazi abantu bakayakonsoma bakishyura nabyo mu buryo bwo kwishyura hari ingamba zafashwe aho twashyizeho uburyo bwo kuborohereza abaturage cyangwa se abafatabuguzi bacu mu buryo bwo gukoresha mobile money ubwo niba ari MTN ukishyura amazi utagombye kuva mu biro byawe utagombye kuva ku kazi kawe utagiye gutonda imirongo iyo ugiye kuri website yacu hariho n'amabwiriza n'uburyo wishyura kuri mobile money ukareba ukishyura amafaranga tukayabona nanone hari amabanki yose y'ubucuruzi dufitemo konti kugira ngo tworohereze wa muturage aho ari hose ashobore kuhishyurira ibyo byose birakorwa bigamije kugira ngo tworohereze ba baturage mu buryo bwo kubona serivisi hakaba ndetse n'iyo twita customer charter ibereka buri kintu buri serivisi dutanga igihe imara ikiguzi isabwa kugira ngo noneho ye kuza aje kubaza ngo aze kongera bamubwire bati genda uzane ibi bituma ashobora kureba kuri ku rubuga rwacu kuri Facebook bambe kuri website akaza azi icyo agomba kuza azanye kugira ngo ahabwe serivisi bimworoheye. James urakoze cyane wenda tukira aho ngaho udukurikiye ashaka kwibaza ati mu by'ukuri nk'u Rwanda tumaze gutera imbere mu buryo butandukanye ndetse na wa muturage wo hasi afite uburyo bwo kuba yavuga ati ngewe ndakoresha amazi meza kandi asukuye ese kuri iki kintu mwagitekerejeho ikintu kijyanye no kuvuga muti iyi customer charter hari ukuntu umuturage aba atazi ku za ndimi zacu zaje ubu ngubu ese icyo kintu ni igiki mwakoze kugira ngo mu by'ukuri na wa muturage utarashoboye kuba yakwiga zino ndimi abe yakumva nawe ko yakwisangamo murakoze murakoze nyire ngo ahenshi kuri iyo service charter iri mu ndimi ebyiri iri mu Kinyarwanda iri no mu Cyongereza
aho icyo bifasha umuntu n'utarize bishobora kumufasha adasobanukiwe kujya kuri ayo maburanki yacu. Niyo mpamvu twagiye tuyashyira mu gihugu hose kugira ngo umuntu ntazave Rusizi ngo aze nibagiwe no kubabwira ko hari n'ishami riri Rusizi aze kubaza kuri head office, ajyayo bakamusobanurira ibyo agomba, ibyo bamugomba, nawe ibyo agomba wasaka. Niba ari serivisi asaba bakamubwira bati kugira ngo ubone iyi serivisi urasabwa iki n'iki n'iki, iyo acyujuje ubwo serivisi arayibona uko ikwiriwe kuko izo nshingano zayo. Ya wenda James urakoze ukiraho ngi hari n'udukurikiye imico ashobora kwibaza muri kano kanya se utumwa tubwiye serivisi mu abantu hari miyo ya mbere kuza umufata buguzi wanyu akaza gusaba amazi. Buri cyo nagira ngo nkibarize Desire, nk'iyo umuntu aje gusaba amazi bwa mbere aje niki asabwa, none ni ibintu abona mu gihe kingana gute? Iyo serivisi abaje gushaka ayibona mu gihe kingana gute ku buryo mu rugo rwe aba yatunze atangiye kuyakoresha? Bisaba iki? Bisaba nk'ifata iminsi ingana? Murakoze. Iyo bwa mbere tubonye umuntu uza gusaba amazi turishima kuko turi ikigo gikora ubucuruzi kandi gifite inshingano zo gukwirakwiza amazi meza ku baturage. Iyo umuntu aje adusanga nakubwiye ko ko director yabivuze, hariho umukozi wabihuguriwe wabonye amahugurwa ku bw'ibyo kwakira abantu bose batugana. Ahita abwira umukiriya icyambere kugira ngo asaba amazi abanza akatubwira aho yumva yifuza ko amazi ajya. Twareba tugasanga ahantu amazi arahagera, icyo tumusaba icyambere no kumusaba fotokopi irangamuntu ye. Icya kabiri tumusaba ni icyangombwa cy'ubutaka kuko byagiye bigaragara yuko abantu basabaga amazi imbere y'intambara, umuntu agasaba amazi mu nzu y'uwundi muntu yabohoje. Twaje gusanga rero ko bitagishoboka kuko turifuza ko buri mukiriya wacu cyangwa umufatabuguzi wese mu gihe aba afite amazi tushobora guhita tumubona, yaba afite ikibazo tukamusanga tukahagera bitatugoye. Tumusaba fotokopi y'icyangombwa cy'ubutaka, hanyuma iyo ibyo bibiri abifite aba afite uburenganzira ku mazi. Hanyuma tumusaba yuko yagura ibikoresho kuko tuba dufite za main pipe cyangwa imiyoboro migari, ariko bigasaba ko hahandi kuva ku muyoboro mugari ugera mu rugo iwe bisaba nk'amatiyo 2 cyangwa itiyo 1. Ibyo tusaba umukiriya wacu kugira ngo abyigurire yumve ko atahenzwe kandi agure mu makenkayeri cyangwa mu nzu z'ubucuruzi zemewe n'ibigo bishinzwe ubuziranenge. Hanyuma yamara kugura ibyo bikoresho tumusaba amafaranga makeya cyane kuko arabyoroheje. Wasake yarabyoroheje, kera byari amafaranga menshi, ariko uno munsi kugira ngo tworohereze abantu bose kubona amazi bitari bijya gutonda kugura mu twatuzu tw'amazi bamugurishije kandi magana angahe 150, tumusaba amafaranga 20,000. 20,000 abyishura. Iyo bimaze kubyishura amaze no kubona n'ibyo byangombwa ayo matiyo cyangwa ibikoresho kubona amazi mu minsi 2 yonyine amaze ashobora guhita abona amazi. Hanyuma hari ubundi buryo tworohereje abanyarwanda bari mu byiciro by'ubudehe, wari mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri, bo turaborohereza kubona amazi mu buryo ashobora kwishura mu byiciro kirenze kimwe. Bya 20,000 ashobora kubyishura mu byiciro birenze kimwe, 2 cyangwa 3 bitewe n'ubushobozi buke afite, kugira ngo hatagira umunyarwanda ubura amazi meza kandi afite uburenganzira. Ndumva ari ibyo kubyerekeye gusaba amazi. Gusa icyo nasobanura neza nuko yamaze kugura ibikoresho, amaze kusha bya 20,000 yagaragaje fotokopi irangamuntu, akagaragaza n'icyemezo cy'ubutaka bwiwe, mu minsi 2 ahita abona amazi nta kabuza. Urakoze cyane Desire. Wenda tukiri aho ngaho, mu by'ukuri kino kintu ni ikintu mwabanje munashishoza kuko hari ikintu yagarutse agira ati dusaba igipapuro cy'ubutaka kugira ngo turebe wa muturage se koko aho hantu nahe. Ese mu by'ukuri mu ngorabahizi cyangwa se icyo mwagiye mureberaho musanga harimo inzitane mu bijyanye na y'amazi mu muturage yavugaga ati njyewe niba ntuye hano nk'uko abikomoje ugasanga hariho bamwe bagiraga
amazu yandi babohoje. Ese mu by'ukuri turashaka utubwire muri make iki kintu mwakibonye gute? Ese nk'abanyarwanda wasangaga hari ukuntu wasangaga baburaga amazi ikindi gihe ugasanga biraje bavuga bati buno butaka n'ubwacu? Mu by'ukuri turashaka utubwire impamvu ni nk'ebyiri. Kwari ukwirinda amakimbirane mu baturage. Urabona mbere umuntu yasaga agasaba amazi mu butaka butari ubwe, bikaza kuzana amakimbirane nyuma, amazi amwandiseho ariko inzu itariye. Icyo kintu cyo twashize guca. Iyindi mpamvu ya kabiri ni uburyo bwa GIS. Sinzi kunabisobanura, uburyo bwo kugira ngo wa muturage namara kubona amazi ku butaka bwiwe tubita tubimapinga, babishyira muri map, ku buryo wa muturage yakeneye depanage ntabwo bikiri ngombwa yuko tujya gushakisha ngo urihe uragana he. Tuhita tureba nk'ubu yagize nk'amazi yacise cyangwa umuyoboro wacise cyangwa yagize ikibazo cyose cy'amazi mu rugo, tuhita tugenda tureba kuri map tukamenya ngo kanaka yagize ikibazo naha imodoka ihita igenda ikamusanga ahandi bitageze kugorana, yakoresheje wa murongo 35 kugira ngo bitworohereze. No kumenya neza dufite abafatabuguzi ni bangahe, barangana bate mu gihugu cyangwa mu karere runaka. Niyo mpamvu twashizeho kugira ngo umuntu nashaka amazi kuko akwiye kuyasabira mu by'ukuri urugo rwiwe yemera ko ari urwe. Binorohereza n'imisoro, byorohereza n'izindi gahunda za leta. Wenda Desire arakoze. Ikibazo nshaka kubaza nakibazaho kuri James, haba hari amategeko cyangwa amabwiriza ngenerwaho muri kwa gutanga service inoze mu bakozi babasa kwenda niba hari nicyo wanakongeraho kucyo Desire ramaze kutubwiraho cyongereho none uhituna dusubiza kuri icyo niba hari amategeko cyangwa amabwiriza mu gutanga ya service inoze mu bakozi banyabasake. Murakoze nkuko yarabivuze kubyo Desire yaravuze cyane ku byari bijyanye n'umufatabuguzi mushya yabisobanuye neza, ariko nagira ngo nongereho ko ubundi mu bafatabuguzi bacu mu bo duhereza izo serivisi baba mu byiciro nkuko yabibabwiye. Hari abo ngabo bari mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri uburyo boroherezwa kwishyura, hari abo bandi basaba abo twita amazi yo mu rugo, hakaba noneho n'ikindi cyiciro cy'ubucuruzi n'inganda. Abo nabo bo bitewe naho bakeneye amazi bo bifata iminsi 10 kugira ngo babone ya mazi. Ikindi ariko ubwo iyo minsi 10 barwa ari uko bamaze kwishyura ya mafaranga asabwa n'ibikoresho byamaze kugurwa. Noneho twaroye no muri ya system yacu tukarora kuko hari igihe umuntu ashobora gushyira uruganda ahantu ugasanga network yacu itaragera. Icyo gihe rero ntabwo tumubwira ngo turamuha amazi kandi tudafite iyo network. So niyo mpamvu tubanza tugashyira muri ya system tukaroraho network yacu igarukira, byaba bidashoboka tukabimubwira atarangiza igihe cye tukamubwira n'impamvu. Ikindi cyari cyo kuvuga, ikindi ni icyemezo kimwemerera icy'ubutaka ariko noneho n'icyo kubaka. Kuko icyo kubaka kiyongeraho mu buryo bwo kugira ngo umuntu yasabaga amazi tukaba twamuha amazi tutitaye aho atuye, kandi gahunda ya leta ifite uburyo bw'imiturire. Urumva kugira ngo ushyire amazi cyangwa ibyo bikorwa remezo ahantu hatemewe gutura ubwabyo byonyine biba byanyuranyije n'itegeko rya leta. Niyo mpamvu rero tubasaba cya cyemezo cy'imiturire, niba baramuhaye construction permit imwemerera gutura, ubwo biba bivuga ko aho agiye gutura hemewe, hujuje ibisabwa byose, noneho n'ay'amazi tukayashyirayo. Wenda ku kindi nakubajije n'ikijyanye amategeko cyangwa amabwiriza mu gutanga service inoze mu bakozi banyu, niba ari amategeko amugenga ati gomba gutanga service niba hari. Icya mbere nkuko muzi amazi n'ubuzima ni kimwe muri serivisi z'ibanze mu banyarwanda. So dushingiye hari kuri national level hari itegeko water law, hari national policy yo gukwirakwiza amazi, hari national strategy yo kubishyira mu bikorwa. Ibyo byose birahari. Hari ikindi nababwiye, natwe nk'abasaka dufite imirongo ngenderwaho cyangwa se zo twita procedure manual zigaragaza, dufite amategeko
cyangwa izo twakwita code of conduct ku bakozi zireba abakozi ubwabo, noneho tukagira na ya masezerano dusinyana n'umufatabuguzi iyo tumuhaye amazi bwa mbere, kuko icya mbere tumugerageza kumusobanura neza inshingano ze niza wasaka, kugira ngo ejo buriya umuntu iyo atabonye serivisi ashobora kwihutira kuza kuvuga ngo wasaka ntago yampaye serivisi uko zikwiye, ariko nyamara ku ruhande rwe hari ibyo yagombaga gukora atakoze. So kugira ngo rero ejo twirinde ko abakiriya bacu azaza avuga ati ibi simbizi, niyo mpamvu hari ayo nayita kontra dusinyana hagati, abanza agasoma kumva, kandi yanditse mu Kinyarwanda, yabanje kwandika mu Cyongereza, tuza kuyishyira mu Kinyarwanda iri ku website na buri branch. No kuvuga ngo umufatabuguzi wese iyo bamaze kwemeranya biriya byose mbere yuko batangira process barasinya nawe agatahana. Wenda James ukiri aho ngaho uko bisobanuye ni byiza, ariko muri ya service uva ko mutanga ari ya service yo guha abana amazi niba yabonye bwa mbere, ariko akeneye no kuzajya ahura ayabona kuko ngo akoreshe mu buzima bwe bwa munsi. Nko bigarutse ati amazi ni ikintu kiza mu buzima bwa muntu, kuko n'ibindi bya bintu nkenerwa bine ubuzima bwa muntu akenera, amazi aza ku mwanya urebye ni wa mbere cyangwa wa kabiri. Yes, ni wa mbere cyangwa kurumva ko ni wa mbere cyangwa kabiri bitewe na buri wese uko ayakira. Ariko ugasanga no hari ikindi muri ya service wenda twavuga ko mugomba kubagezaho inoze, hari kubaha ya mazi wenda igihe kinini. Yes, tubyite ko mwayabaha buri munsi, ko mu Rwanda dufite amazi ahagije ku buryo twavuga ngo buri gace kose amazi araboneka buri munsi. No tugaruka ku kintu cy'ibura ry'amazi hato na hato, nta mwumva ko niba njye narasabye robine amazi nkayabura, hari uko mvuga ati wasake yamaye service mbi. Icyo kintu ni kimukora mu rwego kugira ngo babagenerwa bikorwa banogerwe n'iyo service babone yamaza. Wenda tukirangwa Origene ni ikintu cyamaze kugaragara, ugasanga mu bice bimwe na bimwe ugasanga hamwe haragenda habura amazi ku buryo usanga bifata n'ukwezi cyangwa se ibyumweru bitatu. Kandi mu by'ukuri iyo tuvuze service inoze, ndizera neza murumva service inoze ku muntu aba yumva niba we hari icyo yatanze nawe agomba yuko kubona cya kindi yashakaga umunsi ku wundi, ku buryo atari bwicara avuga ati ndivovota cyangwa se nangiye kuvuga nabi. So mu by'ukuri turashaka kutubwire ibi byo bigeze he muri rwego rwo kugira ngo dutange ya service inoze. Murakoze. Murakoze kuri icyo kibazo cy'amazi, nkuko ni byiza Origene yabivuze, ni byiza ko tunaganira n'abanyarwanda batari abanyamahanga bazi igihugu cyabo. Amazi buryo tuyatanga turayatanga, ariko twese turemeranya ko ataragera aho akwiriye. Wenda reka nse n'usubire inyuma gato, mpere nko ku mujyi wa Kigali. Buri mujyi wa Kigali hari ibyiciro, wenda umuntu asobanura icyo kintu nabivuga mu bintu nka bitatu. Icya mbere hari amazi ubwayo, production y'amazi. Hari ibikorwa remezo cyangwa izo twita forward infrastructure. Hariho na ya miyoboro iyageza kuri ba baturage. Rero mpereye kuri production, iyo turoye amazi ya Nzove ya mbere n'iya kabiri, tukareba ya Kimisagara, tukareba n'aya Karenge, kuri uyu munsi dufite metero cube 145 ku munsi. Kandi nyamara mu yakenewe mu mujyi wa Kigali ni 138 metero cube 138 ku munsi. Aho rero umuntu ashobora kwibaza ngo none se ko muvuga ibyo byose ko ahari kuki tutayabona? Icya mbere arahari kuri production, yewe nizo forward infrastructure ari aho amazi tuyohereza mu matanka muki byarakozwe hamwe na hamwe. Ariko ikibazo tugifite navuga ngo ni ibibazo bibiri. Icya mbere kuzasunika y'amazi bisaba umuriro mwinshi. Uwo muriro kugeza uyu munsi regi iwuduha n'ubu nayo ntiragira umuriro uhagije, ku buryo hari projet mwese muzi barimo bakora yo kugira ngo barebe ukuntu bazamura umuriro natwe tuwubone tuyageze kuri ba baturage, muri bya bigega byose tuyazamure yose ayo tuba twakoze mu nganda, kuko turayafite mu nganda ariko tuzamura make ajyanye n'ubushobozi. Icya kabiri, nkuko muzi imiyoboro yacu
imyinshi niyo imaze imyaka 40-30. Yes. Ayo mazi iyo miyoboro yagombaga kuba yagaburira bayishyiraho abantu nk'ibihumbi 200, 300, dufite hafi 1,400,000. Ni ukuvuga ngo ubushobozi ya miyoboro ufite ntago bungana n'abaturage. So aho turacyafitemo ikibazo. Amazi arahari rwose akwiriye, ariko dufite ikibazo cyo kuyazamura. Cyo ni kimwe ngo tuyagezeho, noneho na ya miyoboro iyakwirakwiza nayo ntabwo irabayo. Cyokora wenda aho nababwira ko abanyarwanda bashonje bahishiwe, nubwo wenda bitari uyu munsi. Hari ingamba twagiye dukora niya mukurikira muri iyi minsi, hari modifications twagiye dukora. Nkeka ko rwose ikibazo kinini uretse amatiyo aba bashinwa baciye ejo bundi mwarayumvise panga yahagaritse hafi ubuzima bw'umujyi wose, ariko ndumva ejo yararangiye cyangwa ejo bari barishubijemo amazi. Ariko ubu uretse Kanombe n'igice cya Kimironko nibo twari tugiha rationing cyane, bitandukanye n'ahandi Nyamirambo babonaga amazi, Kicukiro naho ngira ngo kuri nibo babonagaho rationing, ariko ibindi bice twari tumaze nibura kugenda tuyakwirakwiza. Binavuga ko wenda mfatireho mbabwire ko hari n'imishinga, hari umushinga wa ADB uhari ugomba kuvugurura network yose y'umujyi wa Kigali ibirometero 512, ikongera ikanavugurura imiyoboro yo mu mijyi yunganira Kigali yose. Hari n'undi mushinga wa Metito uza hano wa Kanyonyomba. So iyo miyoboro nirangira bamaze kurehabilita imiyoboro yo mu mujyi, rwose numva ku kibazo cy'amazi tuzaba dusa n'abakigarira uruhande rumwe. Ariko noneho ubwo nari mvuze ku mujyi, aho ni mu mujyi. Twibanze cyane, twari turi cyane twavuze cyane mu mijyi, ariko noneho mu buce butandukanye by'igihugu igize cyangwa se bugize igihugu cy'u Rwanda kugeza ubu ngubu. Naho imishinga irahari, ariko noneho nagira ngo mpasobanure neza. Iyo mubona ubundi mu buryo muri gahunda ya leta, iyi policy ya public private partnership, iyo yashyizweho kugira ngo iyi miyoboro amazi ari mu byaro ahabwe bariya ba rwiyemezamirimo private operators, kugira ngo bafashe leta, kuko murabona leta bije yose ntiyayibona, ariko no kugira ngo abantu bihangira imirimo kandi bagire uruhare mu iterambere ryabo. Imiyoboro myinshi ni yabo. Icyo WASAC ikora, WASAC itanga icyo twita technical assistance, kubafasha kureba. Bajyaga bagira ikibazo cya management, bakagira ikibazo cyo kudakurikirana. So iyo miyoboro rero ya ba rwiyemezamirimo n'ubundi amasezerano asinywa hagati y'akarere na rwiyemezamirimo. WASAC na RURA zizamwo mu buryo bwa regulatory, RURA yizana mu buryo bwo gutanga amalisanse, WASAC igakora gukurikirana kureba ko mu nshingano zose nishinzwe amazi y'igihugu niba nujuje standards quality. Iyo niyo dukora, tukabaha nk'ubu dufite engineers muri utwo turere twose babafasha kureba specifications, kureba ibikoresho bagiye gushyiramo bariya niba koko byujuje ubuziranenge. Ikindi uburyo bwo gutegura ama contract, uburyo bwo gukora amaraporo, noneho WASAC ikabafasha gutanga recommendation. Ariko nabyo nanone ntabwo ari tereryo kuvuga ngo biri muri private operator. Nk'urugero, ibyo nabyo byagiye kujyaho bitewe nuko byagaragaye ko imishinga yari iri yahawe rwiyemezamirimo yacunzwe nabi. N'ubu dufite imiyoboro igera kuri 440 yangiritse. So nka WASAC ubu tuzasana muri ingengo y'imari imiyoboro 44. Nanone hari ibyo urumva iyo ni imiyoboro, ariko hari network y'izo yabo ba rwiyemezamirimo. Ariko hari n'ibice
tutakwirengagiza bitagiramo umuyoboro n'umwe. Aho rero hafashwe ingamba z'uko hashyirwa amarobine. Murabizi amarobine na cyane cyane kimwe cy'ibanze ni ku mipaka hose, kuko mu buryo bwa leta kwirinda ko abanyarwanda bajya kujya gushaka amazi mu bihugu. So nk'ubu naho hari robine zigera ku 10 zirimo zubakwa, ngira ngo zigeze no hagati, kugira ngo turebe. Hakaba n'ahandi aho twita critical area, ahantu yo hafite gravity ndende udashobora kugera, iyo naho harimo harakorwa inyigo yo kureba izo critical areas ni hehe. Ese hakenewe iki kugira ngo naho na amarobine cyangwa hari indi mekanizme yashyirwaho kugira ngo bagerweho amazi. So ingamba zo zirahari nyinshi, ari nayo mpamvu navuga ngo abanyarwanda rwose batwihanganire, natwe turaje ishinga no kubona ko dutanga nziza, ariko noneho urumva ku mazi ubuzima bw'abanyarwanda ari nacyo gikenewe cyane. James, urakoze, ngira ngo wenda tukafata akaruhuko gato ariko tugakurikirana clip imwe ya y'umugenzi wacu ahangaha dukorana ku Isango Star TV yitwa Uwe Herve yakoze, ariko ni ku nkunga yatanzwe na Banki Nyafurika Itsura Amajyambere hamwe n'ikindi kigo cyo muri Europe mu rwego rwo gufasha ese gusakaza mu baturage y'amazi meza. Kugira ngo tubanze tusebe kubanga bw'inyuma badushiriremo, turagaruka nyuma mu kanya munatubwira ese ayo mafaranga ibikorwa byaratangiye nta hantu kigaragara b'abaturage bavuma amazi y'ibishanga. Kugira ngo tubanze tusebe kubanga bw'inyuma dukine, turagaruka mu kanya. No mushinga ku ruhande rwa leta y'u Rwanda bavuga ko bari barateguye igomba gutanga amazi meza ndetse n'ibikorwa by'isuku mu mujyi wa Kigali no mu yindi mijyi yunganira umujyi wa Kigali. No mushinga ku ruhande rwa leta y'u Rwanda bavuga ko mu genamigambi yawo basanze ugomba gutwara arenga miliyoni 262 z'amadolari y'Amerika, aho kugeza ubu muri yo hari harabonetse abaterankunga bunganira leta. Muri bo Banki Nyafurika Itsura Amajyambere yashyizemo arenga miliyoni 170 z'amadolari y'Amerika, ikigega cy'ishoramari cy'umuryango umwe bw'Uburayi European Investment Fund yishyiramo miliyoni 45 z'amayero. Naho leta y'u Rwanda yemeza gushyiramo asaga miliyoni 20 z'amadolari y'Amerika, kugeza ubingano y'amafaranga yaburaga ikaba yageraga kuri miliyoni 20 z'amadolari y'Amerika. Kuri ubu Rwanda rwasinyiye nk'inguzanyo yahawe n'ikigega cy'umuryango w'ibihugu bicukura peteroli ku isi gishinzwe iterambere mpuzamahanga UFID. Ambasaderi Gatete Claver ufite Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi mu nshingano ngo bigisigaye no gushyira mu ngiro iby'uwo mushinga. Ubu noneho amafaranga yose ageze uyu mushinga akaba yuzuye, amafaranga yose ageze kuri miliyoni 262, ubu ngubu akaba yuzuye. Ibisigaye ari ukugira ngo dushyire mu bikorwa bikorwa byose twagiye turondora bijyanye n'uyu mushinga wo kugira ngo duteze imbere amazi n'isuku hanga mu mujyi wa Kigali. Niyo mpamvu dufite Minister of State ushinzwe amazi n'ingufu, tukaba dufite nanone n'umuyobozi mukuru wa SAC, akaba ari nayo uzafasha kugira ngo bishyire mu bikorwa mu izina rya leta. No mushinga ku ruhande rw'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'ibikorwa remezo ushinzwe ingufu n'amazi Kamayirese Germaine avuga ko kwikubitiro bagiye guhera mu kuvugurura imiyoboro y'amazi mu mujyi wa Kigali ndetse no mu yindi 6 yunganira umujyi wa Kigali. Hari imishinga yo kuvugurura imiyoboro y'amazi mu mujyi wa Kigali ndetse no mu mijyi 6 yunganira umujyi wa Kigali. Aje kandi azakora ku mishinga ijyanye no kongera amazi mu gihugu mu turere dutandukanye, kandi nanone aje nanone azakora mu bijyanye n'ibindi bikorwa bijyanye n'isuku n'isukura nk'uko twari twanabiberetse ubushize. Aya mafaranga rero akazatuma aho twari tugeze mu gukwirakwiza amazi hari ibyo bihindukaho, akazaha abanyarwanda bagera hafi kuri miliyoni 1,300,000 amazi meza, akazatanga n'ibikorwa by'isuku n'isukura ku bantu bagera kuri miliyoni 1,500,000 mu gihugu hose. Uyu mushinga kandi ugomba kurangirana na gahunda ya guverinoma y'imyaka 7, aho byemejwe ko mu mwaka wa 2024 abaturage batuye igihugu cy'u Rwanda bagomba ko baragezweho n'amazi meza. Uwe Herve, Isango Star. Ngira ngo dukurikire umva ko ni turamushimira we Herve, umvishe ko ayo mafaranga yatanzwe ni Banki Nyafurika Itsura Amajyambere n'icyo kigo cyo muri Europe na leta y'u Rwanda ikagira ayishyiramo. Ariko wenda nk'umutogesha kwibaza se nkabone tubonye abantu bakivo aho bari kuvoma bakoresheje amazi badubikamo ko nk'ubu ngubu ntibabone ko abantu bari kuvoma hari abagira ngo ni mu cyaro. Nyina bizi ko mu mujyi wa Kigali
hari agace bavoma kuri agace ko mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gatenga abahaze izina ryo mu Gashyekero bakivoma kuriya badubitsemo kuriya rero ngwena mudusobanurire imva ko umutegesha kumva ifaranga yatanzwe yashizwe muri icyo gikorwa akibaza se bigeze hehe kugira ngo tuve kuva mu aya mazi mabi dore ko abarimo atabasukuye nkuko tubona ari mu yasukura ashaka kwibaza se bigeze hehe wenda bizayifata igihe kingana gute mwadusubiza hamwe murakoze kuri uwo mushinga kuri amafaranga ya banki nyafurika itsura amajyambere amafaranga yaratanzwe agera kuri miliyoni magana ane hafi nk'uko nari nabibasobanuriyeho mu ncamake ni umushinga uzaza ugamije kuvugurura imiyoboro yo mu mujyi wa Kigali kazubaka imiyoboro igera kuri birometero 512 hanyuma ikagira n'imiyoboro izongera kubaka mu mijyi itandatu yunganira Kigali ndetse hakabamwo n'ikindi cyiciro cy'isuku n'isukura cya Central Sewage ngira ngo bizaba ari bwo bibaye bwa mbere mu gihugu gutunganya ko ari amazi aba ari mabi ukazajya akoreshwa uwo mushinga uzaba ku giti cy'inyoni bari ndumva muri expropriation mu expropriate abaturage birimo birakorwa iyi mishinga yose nk'uko yumva ni imishinga myinshi itandukanye ariko yose yatangiye bari mu hageze mu cyiciro cyo gutanga amasoko kuri ba rwiyemezamirimo bazakora ako kazi numva bigeze ku rwego rwo amasoko yaratanzwe abapiganwa barapiganwe evaluation zarakozwe hari na hamwe bamaze kugenda baboneka kuko muri iyi mishinga ko ari imishinga minini hariho ubaza azubaka uwo muyoboro ariko akagira na supervisor umureberera so ibyo byose birimo birakorwa ikindi nuko nkuko nabibabwiye ni ibintu bizagenda buhoro buhoro urumva ntabwo tuzajya dutangira wenda icyo nabibutsa nuko mu gutangira tugenda tureba bya bice nk'urugero ntabwo dushobora gusiga nka Kanombe nk'urugero uyu munsi tudafite amazi ngo dusimbuke tujye gukora network ahandi duteganya ko hazaturwa kandi hataraturwa so icyo ndajyanwe n'abaturage n'abafatabuguzi abanyarwanda bacyumve iyo gahunda irahari tuzagenda priorite by priorite kuko ni igihe cy'imyaka bavuze ko ari 7 bigomba kurangira 23 24 rero ku mishinga y'irahari myinshi dugiye mu mishinga hari uyu wa meti tuzaba waba company y'abongereza izaba itanga metero cube 25,000 ku munsi uwo mushinga hari kumara imyaka 27 mu mushinga ufatanyijwe na leta y'u Rwanda nayo yashyizemo subsidy yawo kugira ngo byorohere abanyarwanda kugira ngo babone amazi ku giciro gishoboka kiri hasi uwo nawo ngira ngo mu myaka 2 uraburangiye ku buryo twaba dutangiye kubona ayo mazi urakoze cyane reka dusabe rwose kandi dushimira cyane abatumirwa bacu barimo bagenda badufasha muri iki kiganiro dore ko n'amasaha arimo kugenda yihuta reka dusabe ku buhanga bw'ibyuma habaye hari umuntu Eugene twamusaba akahamagara akagira byinshi cyane yakwibariza muri iki kiganiro naboneka bamuture kurire agira icyo abaza akagira icyo tuba ariko wenda tukiri aho ngaho reka wenda turebe ku kintu kijyanye n'afatanya n'uriya muntu uzagashaka wenda kuvuga ati ngewe ndaje nganye desire mu buryo bworoye cyangwa se mu buryo bwihuse tubwire mu by'ukuri ese uyu muntu cyangwa se uyu mukiriya wanyu iyo agize ikibazo cyo kumva yuko ya service yasabaga cyangwa se kwa kundi yavugaga ati ngiye kureba ngiye kujya kuri biro yanyu mu by'ukuri kugira ngo mbone ya service yihuse mbone y'amazi yihuse ugasanga mu by'ukuri ya service nayihawe neza nkaho ushinzwe gufasha cyangwa se gutanga inyemezabuguzi ni iki mumufasha urakoze icyambere nuko
dufite abakozi babihuguriwe bari ku mashami yacu yose bashinzwe kwakirana urugwiro bakabafata ubuzi bose icyo nasobanura ni uko nta wihuta n'utihuta upfa kuba wujuje ibyo byangombwa byawe ukeneye serivisi yihutirwa ukaba wujuje ibyangombwa ntabwo umuntu yakurenza undi uhageze mbere niwe uhabwa serivisi kandi nkuko nabisobanuye kare iyo tubonye umufatabuguzi mushya yaje mu by'ukuri twebwe tuba twishimiye kuko tuba tubonye umufatabuguzi ko tuba twifuza ko abanyarwanda bose babona amazi meza kandi bakabonera ku gihe cyiza ntekereza yuko iyo uko tuba dufite abakozi babishinzwe kwakira abakiriya icya mbere abanza kumwereka uburenganzira bwiwe umufatabuguzi akwiye kumenya uburenganzira bwiwe kuko ntabwo hari igihe byandi bya kera umuntu yaza gusaba serivisi bakamukinagiza akirukanka akabwira uzagaruka ejo oya ubu hariho customer charter cyangwa amategeko agenga areba umufatabuguzi mushya ushaka arabanza akabimwereka dore wowe icyo usabwa ni iki ibi ni iby'ubuntu ibi ni iby'ubuntu ibi ni iby'ubuntu akabimwereka iby'ubuntu biba byanditswe ku mashami yacu yose biri ahantu bihagaragara ku buryo umuturage yaje abona ibyo asabwa n'ibyo agenewe ntekereza ko iyo yifuza ko bamukora serivisi yihuta nta kindi kiguzi bamwereka urutonde rw'ibintu akeneye gusaba akasabwa ubundi akabihabwa serivisi akayihabwa neza urakoze cyane reka twihuta cyane Origene kandi dusaba ku buhanga bw'ibyuma ko baturekurira umuntu ku murongo wa telefone twarebera hamwe ese kugeza ubu ngubu itegeko n'ikirivuga ku baturage biba amazi cyangwa se bangiza ibikorwa bya wasake kugeza ubu ngubu ni irihe tegeko ribajyana cyangwa se ni iki mwashyizeho kuri murakoze ubundi mbere wenda yo kugera ku itegeko hari gahunda nk'uko na perezida wa repubulika ajya bivuga gusigasira ibyagezweho wenda ibyo turimo dukora kandi tugerageza kubwira abaturage ni uruhare rwa buri muntu mbere y'uko ugera ku itegeko kuko icya mbere abafatabuguzi cyangwa abaturage bakeneye kumenya iyo adakoze inshingano ye ingaruka bimugiraho ni iyihe urugero ushobora kubona amazi ameneka hariya iyo ameneka hariya ubundi ukwiriye guhamagara ya mirongo yacu kugira ngo bihutire kuza kuhasana iyo rero umuturage atumva ko afite uruhare arayihorera nyamara iyo ayihorera yandi yagomba kugera iwe ntari buhagere icyo ni icya mbere kuko amazi ayakamugezeho amenekeye mu nzira ikindi iyo atihuse ubwo ni ukuvuga turaza tuyafunge nawe bimugireho ingaruka icyo ni kimwe rero kuri ibyo tujya ducishaho niba mujya murora ziriya clip ziba zicaho zirabisobanura zicaho buri gihe ariko noneho nk'uko amategeko icyo aberaho nanone abatubahiriza ishyirwa mu bikorwa byayo itegeko rihana nicyo rigira so iyo ugiye rero mu itegeko rihana muri penal code iyo ugiye urebye article 394 ivuga ko umuturage wese unyuranyije babandi abo twita illegal usage uza akaba yacomora akiha amazi ku buryo butemewe ntiyaje muri wasaka ngo atange bya bindi byose wakaba yaza akiha amazi ubundi iryo tegeko rirahari riri kiriya ni ukuvuga ngo umuntu afungwa amezi 6 icyo ni kimwe cyangwa akishyura kuva kuri 1,000,000 kugeza kuri 3,000,000 kuri rero mu buryo bwo kubishyira kubishyira mu bikorwa ubundi iyo dusanze umuntu yibye amazi ari urugo uwo tumuca 1,000,000 iyo ari uruganda cyangwa industry bambe bucuruzi tubaca 3,000,000 so ibyo nabyo ni bya bindi twavugaga muri kwa kubwira abaturage niyaje kuko hari nkuko batishyura ntiyishyurire igihe noneho tukamwandikira iyo atatwishyuye turamukupira muri kwa kumukupira urumva umuturage
hari ubwo aba afite cyangwa akanakorana n'abakozi bacu bariya baroreva akaba yacisha inyuma akongera akikonekitinga. Urumva ibyo ngibyo muri kwa gukorana ya masezerano tubereka ibyo byose ingaruka zabyo. Uzaramuka bikoze dore igihano kimuteganyirijwe kugira ngo ukore prevention kurusha kugenda kuko urumva iyo babyumvise abwira abandi benshi kuruta guhana umwe kuko wahanye we ntabwira abandi ko bamuhanye ariko yagize iyo positive mind abwira n'abandi birumvikana. Ya James wenda urakoze wenda tugiye no kugana ku musozo wenda ikibazo nagira ngo nibarize Desire tujye tubona wenda mu rwego kugira ngo hatangwe ya service nziza kandi inoze ugasanga harimo udusanduku tw'ibitekerezo cyangwa umurongo buryo umuntu yacishaho ku buryo nibahawe service mbi akabivuga kugira ngo binakosorwe. Mu mashami ya WASAC ari ahatandukanye ko mu bitugu mu gihugu haba ari uburyo bwo gutanga ibitekerezo kuri service umukiriya ahabwa ku buryango mu rwego kugira ngo zikosorwe. Murakoze nashaka nongereho gatoya ku cyo James yarimo kuvuga kijyanye n'abantu batwiba amazi cyangwa abangiriza ibikorwa remezo muri rusange. Ariko kanatongeye itegeko ravuga yuko umuntu iyo yibye amazi acibwa miliyoni kugeza kuri miliyoni 3 bitewe n'urwego abagezeho. Agafungwa kuva ku mezi 6 kugeza ku myaka 2 nabyo birimo. Ariko ari n'ikindi twongeraho na ya mazi duteganya ko ashobora kuba yarakonsuma yakoresheje kwa estimation tukaregulariza ugasanga birenze miliyoni nka miliyoni 2 cyangwa miliyoni 3 bitewe n'amazi n'igihe twamufatiye turebye ukuntu akonsuma ayo mazi afite akoreta ngahe amazi yakoresha nk'ikese n'Uganda ugasanga rero ni ibintu mu by'ukuri biremerera abafata buguzi biba tukaba dukangurira abantu mu by'ukuri kugira ngo uwo muco bawureke. Kandi nashaka kongeraho kandi gato nuko dufite abantu bashinzwe kugenzura ko amazi yacu yibwa buri munsi ku wundi. Abo bantu barahari kandi iyo umuntu agaragaje yuko akagaragaza umuntu wibye hari igihembo WASAC imuha cy'amafaranga runaka tutashaka kuvugira kuri televiziyo ariko ari igihembo kugira ngo umuturage wese abimenye. Niba ubonye mugenzi wawe urimo kwiba amazi wa mugari byo director avugaga ababuzije abandi kubona amazi. So ni byiza rero ko wamutanga kugira ngo n'abandi baturage babona amazi. Naho wundi wangiza ibikorwa remezo rero abantu bihaye kubaka agagenda agacukura ikibanza ajya gusiza ikibanza agacukura umuyoboro wacu akawuca amazi akayaja. Ni byiza yuko mbere yuko ujya gusiza ikibanza cyawe yuko ubaza urwego rwa WASAC rukwegereye ukababaza ese hano hantu ntatunyuramo kugira ngo utaca wa muyoboro w'amazi bitume n'abandi baturage bayabura. Noneho iyo wawuciye wa muyoboro nabwo turagukorera facture y'ayo mazi yamenetse. Ibyo byose turashaka kugira ngo abanyarwanda babyumve niba ibikorwa remezo ni byo gusigasirwa ni n'amazi y'abaturage bose. Amazi ntabwo ari WASAC n'amazi y'igihugu n'ay'abaturage bose. Umunyarwanda wese yumve ko igikorwa cy'amazi aho abonye ameneka nahamagara nimero itishurwa ya 335 nabona aha ikibazo cya wiba namuvuge kugira ngo wa mugani mu by'ukuri dusenyere wa mugozi. Subira kuri cya kibazo barimo kubaza ese mu mashami ya WASAC hari uburyo bworoheje kugira ngo umuntu atange ibitekerezo. Mu by'ukuri ntabwo twasigaye inyuma ko ni ikigo cya leta kandi kigendera mu mategeko ya leta. Dufite mu mashami yacu hose hariho amaboîte ya suggestion aho mu mashini ibitekerezo byiwe kandi hari n'ubundi buryo tworoheje nk'uko twaza tubivuga kare uburyo bwo guhamagara kuri 35 ukavuga ikibazo cyawe. Ushobora kwicisha kuri Facebook, ushobora kwicisha kuri Twitter, ushobora guhamagara ya matelefone y'abayobozi baraho. Uburyo bwaguse ku buryo umuntu wese igitekerezo cyiwe cyose cyashobora gutambuka nta kibazo akoroherwa kandi akabona igisubizo ku mwanya ukwiriye. Urakoze cyane. Reka twihute Eugene. Ese wenda hari ikindi kibazo dushaka kwibaza tukavuga tuti ese kuri ubu ni izihe ngamba mufite mu rwego rwo kugira ngo umufata buguzi wanyu cyangwa se anogerwe na service mu muha umunsi ku wundi? Murakoze. Ngira ngo kuri service nk'uko twari twanabivuze ikibanze cya mbere nuko buri mufatabuguzi abanza akamenya ko afite uburenganzira. Icya kabiri nuko agomba kumenya neza ibyo asabwa kugira ngo abone serivisi. Noneho twebwe ingamba zirahari. Bundi baravuga ngo hari abantu ntihabura uruntu hashobora umuntu
twese uko nshobora kuba mbyumva uko Desire byumva n'undi umukozi wa wundi ugomba kuma serivisi hari ubwo adashobora kubyumva ko akwiriye kwifashisha iyo mirongo yose izo opportunity zihari akabaza icya mbere akabaza mbere yuko anahaguruka noneho akaza azi ndashaka iki serivisi ndayikura kuri naka cyangwa hanaha kuko iyo uje uzi ibyo usabwa uzi serivisi ushaka naho uyikura ibyo bintu bitatu uramutse ubyujuje birakorohera ikibazo kijya kibaho nuko rimwe na rimwe umukiriya aza atazi n'ikibazo wenda niba ari serivisi akavuga ko batamuhaye serivisi nziza ariko atabanje kureba we ku ruhande rwe ese ngiye byo nagombaga kuzuza kuko hari nk'abo duhura nabo bamukopiye ubundi rwose mu buryo busanzwe iminsi 15 irangiye utarishyura fagitire baguhaye ubundi iyo baje kuroreva bwa kabiri baba bakwiriye kugukupira umuntu akavuga ati bazanye fagitire bankupiye ariko wakibagirwa ko ya minsi 15 yarenze ati muraturenganya rwose dore bazanye fagitire so tuba dukeneye ko bumva ibyo basabwa bakabyumva neza numva hagati aho ngaho natwe aho twaba tutabi umukozi atamuhaye serivisi uko bikwiye kandi yujuje anyura muri za nzira zose tukamufasha kuko ndumva rwose abenshi baragenda babikora serivisi zo wenda ntitwavuga ngo ni 100% kuko buriya kugira ngo uzashimishe umushonji biba bigoranye umuntu amaze iminsi ngahe yabuze amazi twakoze rationing habaye ikibazo ntago uwo muntu nubwo bimubwira ntago anyurwa kuko w'ikibazo n'amazi ariko rwose ndabwira abanyarwanda ko turagerageza ibishoboka byose hejuru y'izo ngamba zose hejuru y'iyo mishinga ihari hejuru y'izo gahunda kugira ngo tubahereze serivisi ikwiye tunabagezeho amazi meza n'isuku n'isukura murakoze cyane ndumva n'amasaha yadufashe fiye ndumva twashimira abatumirwa bacu tugashimira n'abadutumye n'ubwo wenda tutabashe kubona umwanya wo kugira ngo twakire amatelefone yabo dore ko bahamagaraga ari benshi ariko ntabwo umwanya wabonetse kuko hari twa dufite ibintu byinshi byo kuganiraho byo kugarukaho ngira ngo wenda ku bindi byasobanutse biri uduce twaburaga amazi basobanuye impamvu yabyo kandi bwa kubigenda gukemuka n'ubwo byasobanutse cyane Eugene wenda tukira aho ngaho nubwo tubabwiye yuko tutabonye umwanya wo kwakira ibibazo byanyu n'ibitekerezo byanyu dukunda kuvuga tuti muri iki kiganiro ibitekerezo byawe cyangwa se inyunganizi yawe ni ingenzi muri iki kiganiro reka tukubwiye tuti rero nubwo tutashoboye kwakira ariko ushaka kunyura ku rukuta rwacu rwa Facebook ukaba wadusigira ubutumwa butandukanye ubundi rwose tukaba twagusubiza ubwo kuri Facebook ni kwandika Isango Star 91 n'ibice 5 FM official ugakanda like ubundi ugasiga igitekerezo byawe tukakubariza tukanagusubiza aho ngaho urakoze cyane Eugene reka dusoze dushimire cyane abatumirwa bacu aho twari turi kumwe na James Mwijuke akaba ari we director of commercial ndetse tukaba twari kumwe na Desire Kayiro ushinzwe gutanga inyemezabuguzi mu kigo cya WASAC reka tubashimire cyane turashimika ni gutaha nitwongera kubifuza mu kiganiro cyacu True Service twizera ko tuzababona rwose natwe turabashimiye ko mwaduhaye uyu mwanya kugira ngo tuganire n'abanyarwanda tubabwire gahunda tubafitiye nubwo n'ubundi hari izindi platform tunyuramo ariko hano nizeye ko Isango Star hari benshi bayikurikira ubwo message bagezeho so feel free uko mwumva mudukeneye ubundi iki gihugu ntago kizubakwa n'umuntu umwe twese twese hamwe murakoze reka dushimire cyane Eugene reka dushimire cyane namwe bari badukurikiye dushimira cyane equipe technique yakomeje kugira ngo idufashe kino kiganiro kibagereho shimira nawe Eugene nawe irakoze cyane kucimira n'ingiye gushimira nshimira abo kuri technique y'abafisi ku buhanga bw'ibyuma ndetse na mucyo kuri kamera ikiganiro True Service akagaruka ku munsi w'ejo kuva saa 3 kugera saa 4 mukomeze kunogerwa na gahunda za Isango Star TV murakoze